ubushyingirwa ubwabyo ni umuhamagaro wabayeho isi ikiremwa kuko nkuko tubizi mu byanditswe bitagatifu urukundo rw'umugabo n'umugore biyemeza kubana bagashinga urugo rubyara rugaheka rwabayeho kuva isi ikiremwa mbese bagahinduka umubiri umwe nkuko Adamu abyivugira mu byo ubu ngubu umuntu yakwita umutoma ukomeye wa mbere mu mateka y'isi ati noneho uyu ni igufa ryo mu magufwa yanjye uyu ni umubiri wo mu mubiri wanjye ntabwo rero umuntu yakuvuna ruseke ngo uvuge ngo ntacyo nukuguru ntabwo umuntu yakoboraho impfundiko ngo uvuge ngo ntacyo mbaye tuzi kwa agaseke k'Imana kadatwarwa n'umwasama sekibi yagize ishyari imaze haba n'uburangare bw'ababyeyi ba mbere rero kutumvira tubyite gutyo byo kuba uburangare ni icyaha cy'inkomoko ariko nubwo habaye ako kantu ko gutsitara bigatuma umugabo n'umugore bitana ba mwana ibyo ntabwo bivanaho zangabire z'ubumwe karemano ubukristo bwongereye iki kuri uwo muhamagaro wawe urakoze cyane kubaza icyo kibazo hari rukuruzi iri muri kamere yacu kamere muntu ari nayo ishamikiraho rwa rukundo umukobwa yikundira umuhungu n'umuhungu akikundira umukobwa maze babona koko ari urukundo rukura rukomeye rufite imbaraga zo kubahuza bakaba bakwibanira ubuzima bwose ariko rero ntabwo wavuga ko iyo rukuruzi yonyine ihagije ntabwo ihagije kuko urukundo rwiha urundi ku buryo mbega bwimazeyo nkuko umugabo yiha umugore we ku buryo bwimazeyo mu mutima mu mubiri mu mutungo n'ibindi nkuko rugomba kuba ikimenyetso gikomeye kigaragaza urukundo Imana yakunze abantu igishya rero nkuko bibajije nuko rwa rukundo rugira imbaraga zituma abari babiri bahinduka umubiri umwe rwabaye noneho ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana mu bantu isakramentu bwaryo ni iki isakramentu gize neza kumbaza icyo kibazo akenshi turabyitiranya reka mbisasire mfata mbega nshaka ku buryo na bishushanya iyo umuntu akubwiye inkuru utihagarariyeho wowe ubwawe wumva wifuza kuhigerera wumva wifuza kwirebera wumva wifuza kwiyumvira ubwawe ubiterwa no gushidikanya ubufite ese uko se nyine hari na kakantu ko gushaka ubwawe kubyifatira ubwawe kumva ikintu utifatiye ikintu utihagarariyeho ntabwo uba wizeye ko ari cyo wagifashe neza ijana ku ijana aho rero ndaguha nk'urugero kera tukira abanyeshuri mu iseminari nkuru Nyakibanda nibwo amabonekerwa y'ikibeho yatangiye batubwiye rero inkuru y'amabonekerwa ikibeho nanjye nkumva ndi umuntu ushaka kuhigerera ngo ntiyumvire nirebere naje gufata uwo mugambi rero njyana n'abandi birumvikana ndahigerera ntabwo nabonye Bikira Mariya ariko nishiriye agahinda noneho tubishyize mu rwego rw'ukwemera Imana tuvugishije ukuri mu bihe by'amage ntabwo byoroshye kumva ngo Imana indi hafi ubukeneye kumva ikimenyetso cy'uko Imana ikuri hafi yuko Imana itagutereranye ko Imana igukunda akenshi rero twifuza kubona ibimenyetso bigaragara biduhishurira ko umukiro Imana itanga ntabwo ari umugani n'ayo masakramentu rero iyo tuvuze ngo isakramentu ni iki muri gatigisimu turavuga tuti amasakramentu n'ibimenyetso bitagatifu Kristu akoresha kugira ngo adutagatifuze muri kiliziya ye dufite rero amasakramentu arindwi hari atatu
atwinjiza mu muryango w'abakristo ariyo batisimu ugukomezwa no karisitiye hari abiri adukiza atuvura ibikomere adusubiza mu bugingo ayo ngayo ni sakramento ry'imbabazi ni sakramento ryo gusigwa kw'abarwayi hari nandabiri nayo aduha ubutumwa mu muryango w'abakristo ayo masakramento ni ubusaserdoti ni sakramento ryo gushyingirwa ari ryo duhuriyeho ubu ngubu turimo tuvuga isakramento ryo gushyingirwa rero ni rimwe muri ayo rifite umwihariko n'ingabire zikubiye muri ryo zigenewe mbese abakundanye bakiyemeza kubana akaramata uwo mwihariko rero n'izo ngabire kugushyingirwa ni ubumwe umugabo n'umugore basezerana mu rukundo kugira ngo bafashanye mu mibereho yabo kandi barere uko bikwiye abana Imana bahaye kuba Kristo ayo masezerano yakirwa na Kiliziya akabisakramento ryo gushyingirwa ubwo andi masakramento tangwa n'umusaserdoti wabiherewe ubwo bubasha uhagarariye Kiliziya akavuga mu izina ryayo iri sakramento ryo nabageni barihabwa birumvikana hari nandi masakramento abakristo bashobora guhana ariko ku buryo budasanzwe ariko ahangaha ni ku buryo busanzwe abageni rwose bajye bumva ko bagiye guhana isakramento ryo gushyingirwa bikaba ari ibintu bikorewe muri Kiliziya tugarutse rero kuri ya ngingo y'umwihariko n'ingabire abahanye iri sakramento bakinjira mu gihango gikomeye cyo kwiyemeza kubana uko Kristo yakunze Kiliziya akayitangira koko kugira ngo ayihingutse imbere ye ibengerana nta bwandu n'iminkanyari cyangwa indi nenge ahubwo ari Kiliziya ntagatifu kandi itagira makemwa nk'uko tubisoma mu ibaruwa yandikiwe Abanyefezi mutwe wa gatanu abari hanye bataryaryana cyangwa batagamije izindi nyungu ushaka umugabo ntabwo ari ukwizirika igisasu nk'uko abantu babivuga batebya ngo umusaraba wawe nuwuhe ukazana umugore wawe cyangwa ukazana umugabo we ati nguyu umusaraba mpetse